Reka amakuru yacu tuyakomereza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange habereye ibyishimo ibyashimishije abanyarwanda benshi cyane, ibyatumye benshi bakoma amashyi, bamwe bakabyina abandi bakaririmba. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yabageneye imfashanyo y'uko yabahaye inka ya Girinka ndetse akanabafasha akabahereza n'ibyo kurya n'amafaranga yo kugira ngo bikure mu bukene. Ubwo twageraga hano mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange twasanze abaturage bizihiwe ndetse barimo baririmba abandi bacuranga, dore ko hari inkera y'abahizi. Ubwo bari bataramye barimo bishimira ibyo bagezeho, bavuga yuko perezida w'u Rwanda ari umubyeyi yabakuye mu bukene. Akenshi bamwe bavuga yuko bamaze gutera imbere n'abari guhabwa imfashanyo bavuga yuko nabo ibyo bahawe n'umukuru w'igihugu bazabifata neza kandi bakabisigasira bikabagirira inyungu. Ababarizwa mu cyiciro cya mbere bavuga yuko bavuye mu cyiciro cya mbere bakajya mu cyiciro cya kabiri bitewe no kwiteza imbere bitewe na gahunda ya Girinka bahawe, ndetse bakorora bagahinga bakeza bagasagurira amasoko ndetse nabo bagasagura n'ibyo kurya. Bivuze ngo bano baturage barashimira perezida w'u Rwanda. Akarere ka Gasabo mu murenge wa Ndera abagore babangamiwe na bagenzi babo bishora mu buraya bataye ingo, ndetse ugasanga bazanye indwara bazanduje abagabo babo. Dore yuko mu cyumweru gishije hari umugabo uherutse kwiyahura bitewe nuko umugore yamwanduje virusi itera sida. Dore yuko uyu mugabo mu rwandiko yanditse ajya kwiyahura yavuze yuko umugore wiwe yamuzaniye indwara idakira, ndetse akavuga yuko uyu mugore yamutengushye kugera ubu ngubu yiyemeje kwiyahura cyangwa afashe umwanzuro wo kwiyambura ubuzima, wo kugira ngo asebe atangire kurya ibinini ahitamo kwiyahura. Dore yuko umugore twahageze afite agahinda ndetse afite n'amarira, avuga yuko yakoze ibitagombaga gukorwa ndetse yakoze ibyaha bikomeye cyane, yakoze icyaha Imana itamubabarira. Ariko uyu mugore ntabwo yigeze atabwa muri yombi kubera ko kwiyahura umugabo niwe wabyihitiyemo, ntabwo ari umugore wabimuhatirije. Iyi ni incamake y'amakuru. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Munyemerere muntize iminota yanyu mikenya banze mbagezeho ano makuru. Reka amakuru yacu tuyahere mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange akagari n'Akambyo, ahabereye inkuru yashimishije abanyarwanda benshi cyane. Dore yuko abaturage barimo baririmba perezida w'u Rwanda Paul Kagame ubwo twahageraga, ndetse abaturage bavuga yuko perezida w'u Rwanda yabageneye imfashanyo ya Girinka ndetse n'amafaranga yo kugira ngo bikure mu bukene ndetse n'ibiryo bahawe. Bavuga yuko perezida w'u Rwanda ari umubyeyi, bamushimira babikuye ku mutima. Yuko bamwe bagaragaza yuko kuva mu bukene bwatewe n'umubyeyi perezida w'u Rwanda Paul Kagame, aho bamusingizaga bamuririmba mu kanwa kabo bavuga yuko agumye ku ngoma cyangwa aragahora ku ngoma. Dore yuko twavugishije bano baturage mu byishimo byinshi, bavuga yuko bahawe gahunda ya Girinka ndetse bakorora bagahinga bagasagurira isoko ndetse nabo bagasigara n'ibyo kurya bakiteza imbere. Dore ko umuturage umwe yatubwiye yuko yabaga mu cyiciro cya mbere ariko ubu ngubu asigaye abarizwa mu cyiciro cya gatatu bitewe n'amasambu amaze kugura n'uburyo ki ahinga keza agasagurira n'amasoko. Dore yuko bagenzi biwe nabo bavuze yuko hari ibyo bamaze kugeraho. Dore yuko basobanura yuko abahawe inka ya Girinka nta muntu udafite inka zigera muri enye kandi zikamwa, ndetse bavuga yuko ibingibi byatumye bikura mu bukene, ubu ngubu bakaba nta kintu na kimwe babuze. Reka amakuru yacu tuyerekeza mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo. Abagore bahangayikishijwe na bagenzi babo bishora mu ngeso z'ubusambanyi bakazanira abagabo babo indwara zidakira, harimo imitezi na mburugu ndetse na sida. Dore ko abaturage basobanura yuko hari umugabo uherutse kwiyahura bitewe n'uko umugore yari yamwanduje sida. Dore yuko ibingibi kugira ngo bimenyekane uyu mugabo ajya kwiyahura yasize yanditse urwandiko agira
agira ati madamu wanjye nakunze, madamu nashatse nkunda cyane, ibyo wankoreye ni indengakamere kuva namenye yuko nanduye virusi itera sida, ndetse nagerageje uburyo ki mbiguhisha kugira ngo utamenya ko nanduye kandi ubizi neza ko wanduye, ukanzanira indwara ugaceceka kugira ngo simbimenye, kugeza izi saha niyemeye kwiyambura ubuzima bitewe n'ubuzima bubi wanyujijemo n'ukuntu nagufashe neza nkagutwara neza nkakuzana mu rugo rwanjye, ngaho sigara amahoro cyangwa ugubwe neza. Niyahuye mbikuye ku mutima kandi n'ubushake bwanjye ni agahinda gatumye mbikora, ntihagire umuntu uri buze kugufunga cyangwa ntihagire umuntu uri buze kuguhata ibibazo, ariko Imana niyo izakwihanira gusa. Ibyo nkoreye ni indengakamere, Imana izakwiture. Uru rwandiko bakimara kurusoma, nyakwigendera yitabye Imana, uyu mugore wiwe yasutse amarira mu ijwi ry'agahinda. Yavuze mwako kanya, yaravuze ngo mugabo wanjye umbabarire, nanjye ntago nanduye mbishaka, kubera ko naguciye nyuma rimwe bihita biba gutya, ndetse nanjye ntago nari nzi yuko ndwaye agakoko gatera sida, ntago ibingibi nari kubikora kugira ngo nkwanduze mugabo wanjye. Bivuze ngo rero abaturage nyine babangamiwe na bagenzi babo bishora mu ngeso z'ubusambanyi, ndavuga mu ngeso z'uburaya, bataye ingo zabo. Bino bigatuma ingo zabo zirara zishya, bakarara barwana ndetse bakabuza umutekano abandi baturage, dore yuko bamwe batawe muri yombi. Bamwe mu bagore bajya mu tubari bagasinda, barabafata bakabata muri yombi, bakabamazamo icyumweru bakabarekura, ariko bino birori babicikaho bakagaruka bakongera bagasubira muri twa tubari. Ari byo bano bagore bavuga yuko aba bagore ntibazajya bafatirwa mu kabari cyangwa bagiye mu bikorwa by'ubusambanyi, bazajya bahanwa cyangwa bazajya babafata bafunge, kubera yuko abangaba bashobora kuzateza ikibazo gikomeye mu muryango, ugasanga abantu baricanye ndetse ugasanga ibingibi bigiye kugera kure. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Amakuru nakagaruka, nimba aribwo bwa mbere ugize kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Njye mwumvaga nabagezagaho ano makuru, nitwa Kidasamura, urw'inkorogoto bakora rugakongoma. If you are new in this channel, Kidasamura Rwanda TV, subscribe, like, and I would like you to like and subscribe and do everything well. So hit the post notification, ring that big bell, and I hope you guys are okay and you will have good luck. Bye.